ansenga ica mbere muri bumubwire mugende mumubwire yitegure kuba kuva ku kazi ica kabiri mumubwire yitegure kwambara ikabutura kuko nge kumujana muri gereza kandi mubimubwire gucyo yanezerwa atanezerwa ndabikoze kandi bikoze vuba ati mwiryamire ndi imana yanyu kandi mwe nzabaho umugisha ko mwatumitse tuba turasinziye nijoro buri muntu wese arabirota bukiye mu gitondo tubwira n'inzozi turayura twahitwa twaraye nabi abakubise urugi abanza muri dushi yo hirya mu cyumba abagarutse yakenye isume abaragiye yambara matriningi na sandari aragaruka ati bite beneda tutene sawa ati mwagize ibihe byiza ati tuti nta twabibura ibihe bihera mu mutima ati mana se abavugishije tuti cyane babwira ngo ikese tuti cya mbere nuko bagiye kukwirukana ku kazi ati mwe se ntajya Yesu abazimu bashe bashirira po ati se wiginararaza tubanze tukubwire n'ikindi icya kabiri ni ukubwiye gufungwa muri gereza bakazakwambika iroza ukajerirwa wambaye ikabutura utazongera kwambara ipataro atariko mu rukunkanga torokogokanga niwe wa mbere suraburiyo tuti nibyo ati none ati ko nangiye ku kazi mwareka ngahamagara ku kazi bakirirwa barakora tukongera tugasenga tukara kwirisubiraho tuti oya natwe dufite akazi turagiye natwe turagiye ati bene data ati hajya kuri kanyarira abanyurahe abanyurahe byarangiye imvugo yayo ni ihame hashize iminsi aho yakoraga hamanuka icyo bita audite baragenda barahagarariye ikigo basanga yanyereje umutungo yubakamwe amazu ayo mazu yamuteraga umurengwe byari ibintu by'ibyibano gusa kandi Imana yamutumyeho ngo yihane imubabarire mugeba auditeur ari gutangira kubonamo ibintu yibye abatanza ka message ati dukurikije amakosa turi kugenda tumubonaho mwaba mumufashe mukaba mumufunze ataducika dukurikije ibyaha tugenda tubonamo kandi twabonye yatangiye kugira ubwoba aha turi mwohereze polisi babaye bakiri mu bitabo bakivuga atangaha sinzi niba ko ntabura yarabitondetse neza taka gapapura kagasheke turakabuza atangaha ahita abona aba polisi baraje n'amapingo atizana amaboko kuramo inkweto abaravuze ati kofi muzayihe madamu iyi kofi bazayihe panda gare abayikojejemo barabikurikirana batakurikira akekwaho birangira bimuhamye bamukatira imyaka 9 korari bigiye gusura muri gereza mba ngiyeyo nsanga ari kuririmba uri imana nyamana ndamubwira nti se mwene data wanze kuririmba wambaye ipataro uririmbye wambaye ikabutura hati ubu nshinzwe amasengesho hano nshinzwe amasengesho hano ibyo se nibyo wahisemo ati muzongere mudusure mutubwirije neza nti nakubwiriza guratahana imodoka none ubu ngubu ndi kukubwiriza uraja kujya impungure tatwaraye wawe ukatubwira ngo ufite siterese ngo ufite akazi kenshi uri uwo gukora akazi ku buryo uburira imana iki umwanya kandi ubwo muri kuvuga muteze ibyo ari kubivuga nibyo yasomye tabisoma ibi ndi kuvuga bifite aho byanditse nzabashani baburoni Yesaya ati se none urajana bose Imana iravuga ngo ariko Yesaya mfashe umwanzuro ko bose bazagenda ariko siguhanuye ubwira abakiranutse bapanurire saya icyo cyambere gatatu Imana iramubwira ngo bwira abakiranutse ko bazagubwa
bo bazatungwa n'imirimo y'amaboko bahumure nubwo bazagera Babuloni ariko nje uwiteka mfite ubushobozi bwo gutungira umuntu mu gihugu cyose agezemo iyo yanyubashe nubwo bose nzabashyira mena cyane imana ifata umwanzuro ko bose baje Babuloni Yesaya baramwica Yeremiya baraje arababwira ati nje muhumure ntanda ababwira ngo mwihane kuko ntimwakwihanira ino kwihana umuntu yaraye ari ifiriti ni ibintu bigoranye kwihana uhembwa menshi ni ibintu bigoranye kwihana ufite amafaranga ya telefone nayo kwakira abashitsi mu biro byawe ni ibintu bigoranye ariko muzihana muhumure muzihana arahimani bashira ukaje wihana nta namateraniro yabaye gukunda mana arahandi mana igucomeka ukihana nta no bigusabye ukihana nta weretswe ibyaha byawe mugiye buno nababamo komana ndagukunda sha ngo gira gute abari inyuma ku ntebe z'inyuma batese ni ngombwa nawe kuguhoheshamo batarana bo ntibizera abantu uzina byankona hoshemo ati bene data mwe kwiga mumpoyesha mu tuve mu materaniro bati iki cyuma leta yakiguze ari ica abanyarwanda ntabwo ari ica bataba mu dini nta munyarwanda utagira idini huhamo cyande te akonde si mu gazete birimo huhamo abandi bati mbese huhamo dukomeze tugende ho hama dokomeza tugende ararenga hose ariko diakoni huhamo polisi ati huhamo abagize ngo bati huhamo neza ati akuma kati probleme kavuga ngo iki probleme ubwo kavuze ko hari menshi sha mana ndayishimira yoroheje aberekwa zana n'utwuma mu muhanda probleme ikibazo hano none hasanga nuhagarariye traffic mu karere wahibereye ati nyakubaho amwarebe ukuntu umwe va mu modoka nta musinzo twari modoka nyakubaho nde iteko rya leta perezida wa repubulika yiyamenya abantu batwara imodoka basinze zamutubika abantu munsi y'umuhanda ahita ahamagara ati aro nindi kuri patrouille ati nindi runaka ati nazana imodoka hano mu kanya ahita abona imodoka iraza ati urira imodoka kuramo inkweto abagenzi mwebwe muvemo tubategere mwatwawe n'umuki bari bazi ko bari kumwe na mwene se muri kirisitu ariko ubuko ko hano nzahagaruka koko ariko ninshake mpahera uko uyu munsi pu nta kurama kudapfa ndabivuze nitwa Nshizirungu mwatwawe n'umusinzi imodoka ya polisi bati mujemo tubageze hariya kuri arete bahageze babategera imodoka bataba abantu mu bageze bari bagiye bakata ya modoka bayijana ku karere bayandikira amande y'umuntu wasinze bahita bandika nayo bamufunga icyumweru cyose ku kazi bakavuga bati none bosari batarafunzwe bati tumusure bahagera bati ko muri hano bati dore gusura umuntu wacu umeze ute ko turi kubona umeze nk'abarokore ati n'umuntu witwa runaka ati wa musinzi icyaha kiragenda kiramamara mwari mwabariki kanehote Bibiliya iravuga ngo Imana ivugira muri Yeremiya iramubwira ngo weho Yeremiya nkwiyamye kubihanisha genda ubabwire ko mbajane bitse nkwereka kandi n'ingabo zije kubashikira z'abakarudayi ngo ahita yerekwa ziri ku mafarashi ngo amafarashi afite inzara z'ibyuma ngo amafarashi ahuruduka aguruka ngo kandi ayo mafarashi ngo yaratewe inkunga n'Uwiteka
reka mbabwire iyo ugomeye imana imana itera inkunga umwanzi wawe kandi iki ndakivuze hari n'umukecuru wese uvuga ati cyane iyo ugomeye imana akagira umuntu uhaguruka ngo akugwanye nubwo yarata gushoboye imana ihitije mu itsindaje kahita ivuga iti mwatake yo kanyako mwatake nanje ngo tere inkunga nari naramubuze iyo ugomeye imana umuroza akaba yarakubuze imana iramugupasa ati nguwo iyo ugomeye imana akagira itsinda rikugwanya ryarakunaniwe imana ihita irihagararamo kavuga ati mumufatira dore ngakanaka ngira irembo iyo ugomeye imana imana igutanga mu maboko y'umubisha Imana imfashe Imana itegurutse ingabo z'abakarudaya ziraza zitera Yerusalemu zirahagota zirabafata ngo ibikomangoma zibizirika amaboko zifata abasore n'inkumi zibakorera insuko abagore n'abagabo bose mugende nta uzongera gufumba to bashakanye bose bibona ibaburoni ngo batangira kuganya abahungu ba mama bameze nk'abapfakazi abakobwa bacu barabakinda gukinda ni ukuviyora ati babarongorera igihe bashakiye nta nkwano batanze aravuga ati kandi abagabo bacu babo ibikomangoma byaboshwe iki amaboko amaganya aragenda bamaganya Yeremiya ati mureke mwumve nimwebwe mwagomeye imana imbere y'imikati mwirukana imana mu bipango mwibwira ko ntayo mugikeneye none nayiberetse ko ifite ubushobozi bwo kubashyiraho ishaka barira barataka ngo mu gihe bari kuganya gucyo ngo imana yari yarangije guca akayira kabakiranutse bagiye bakiranutse baracamo ngo imana ihita igaharura kuri Daniyeli Daniyeli abarotoye inzozi umwami yarose bukeye umwami amugira minisitiri w'intebe umwami aramubwira ati sinzahora ibintu by'imyanya n'ibizame mbijamo niwe ho byeguriye nawe shaka ahandi hantu hari ikibazo ahari umwanya urebe uhashira ngo Daniyeli ahita ahamagara bagenzi be basenganye ahita avuga ati we hose duraka yobora uburengerazuba nawe bedenego yobora amajepfo nawe yobora aravuga ati kandi dufatanyirize hamwe bene data twasenganye uwo munzi wese ukeneye umwanya ukeneye akazi aho mubona umwanya hose muhamushire abandi baravuga bati ariko twite kuri bene data nabo tubona dusigaye tubona basigaye bicara mu rusengero bukira badatuye kandi nkurikije ibyo bize ni ubukene bafite ntari umutima w'ubugugu bati nkande ati ahandi murabona umwanya murebe uwo muhashira baba bakiritse guca muri mashini aravuga ati hari ahandi handi tubona hakeneye umukozi bati ni hehe bati ni ku irembo ry'ibwami kwa Asuweru ishushana baravuga bataho muhohereze mu Rodekayi ahita ajayo barongera bati mureba ahandi hari umwanya bati turi kubona ibwami hakeneye umuseriveri ibwami hakeneye umuki bakabigeza kwa Daniyeli Daniyeli ataho ngaho turahashira nde bati Nehemiya nagire gute Nehemiya naje guseriva ibwami baravuga bati ariko hari n'ahandi hakeneye umusokereteri paritikiriye bati ni hehe bati ni ibwami bati mwoherezeyo Ezira boherezeyo nde kugera kugwega imyanya yose y'ibaburoni abantu basenze imana batangira kuyiyobora memuretse kuyakoma ariko iyo muyakomye mva muyakoma nabi ngaho muyakome mwese twumve ndashaka kugira ngo twegere umusozo haleluya haleluya murarakayese mbasaba imbabazi tazo mbasabye Bibiliya ivuga ko abayuda basenze imana ibaburoni babayeho neza ariho duhera tubabwira ko twebwe tudatewe ubwoba nuko ibiciro bizamuka kuko twe twavuganye n'imana kujya ntitwavuganye nayo ibiciro twavuganye n'imana kugira gute ibiciro nibizamuka nayo izi yarangiye yongera ingengo y'imari mu mifuka yacu tubisanga iyo biri
kandi impamvu tutategwa ibici tutategwa ubwoba n'ibiciro bizamuka n'ukwidutera inkunga iri hejuru y'ibiciro iyo bizamuka biba bisanga yiri naye yimanutsira bimanuka ubuzima buhenda bagomeye imana ariko bworohera bubashe iki aho ngaho niho ba Mordekayi babaga hatagira uwumva ngo Mordekayi yabaga ku irembo ibwami akagira ngo ubwo Mordekayi yari umukene ubu tuvugana hagize umuntu wicaye aha ukora ku irembo ryo mu rugwiro nubwo kwaba ari ugusunika urugi gukingura zigatambuka hano yaba ari umunyacyubahiro yakoraga ku irembo rya hehe ibwami aha ngaha rero niho yageze agera ahantu abantu badapfa kunyura uko bishakiye agera ahantu handitse ibyapa bivuga ngo sitope ntawemerewe kunyura akavuga ati hano nahaba umuntu ukaze ariko Mordekayi wahahagaze mvu ko bibiliya yavuze yaravuze ngo nubwo ahahagaze ntabwo ari ipoto nahategetswe kuhubahiriki imana ngo aho yarari rero niho habonetse abahungu batari abayuda b'abakarudayi ngo bashaka kugambanira mwene wabo ngo bamwice ariko Mordekayi aravuga ngo ntabwo muri iki kiremwa c'Imana numva ntabwo mukimwisha ubwo nabimenye abandi batumva mbese wegeza nawe pasitoro ibintu bigize wareka agapfase kuzamusimbura n'ubundi imishahara yawe izasohoka ibyo iby'ubwami bikubwiye iki bigutwaye simwaje muremenye ko muri impunzi Mordekayi ati nabi impunzi nabi umwene gihugu njyewe ndi uw'Imana kandi umuntu mushaka kwicara rimwe n'Imana Imana rero yabimenye ubwo nabimenye ntago muri iki kiremwa cy'Imana nebo abandi bati wibeshe ubivuge Mordekayi ati nje ndabivuga ngo batashe ngo aranyonyo mbabwira sitera turabe maso bashaka kugupfakaza sitera te gute se muze kusigara bari inkuru z'ibyo utazi ati bigitane na tereshi bashaka kwica umwami sitera aravuga ati inkuru rero ntari yo kwicarana ngo aranyonyo mbabwira umwami turabe menge hari abashaka kukwica bibiliya yavuze ngo barabigenzura basanga ariko biri basanga ariko bwira uwo mwicaranye tujye uvuga ibintu bazagenzura bagasanga aribyo tugira abantu babari inkuru bakongeraho n'ibindi modoki kagonga ifu imodoki kagonga ihene ngwirabamaze ngo bose bagiye muri sayo hashika ngo abandi bagiye muri rwa Faisal babigenzura bagasanga ni ihene bakonza atago waje wihana gushusha inkuru imodoki igonga ihene ngwirabamaze ujye uvuga ibintu baragenzura bagasanga ariko ibintu Mordekayi yavuze nk'umukirisitu barabigenzuye basanga ariko biri umwami aravuga ati imigambi yanjye iramenyekanye musaza w'umurokore yanze arandengeye rwose aravuga ati rwose bahite babafata babamanike ngo babashorere izuba riva abandi baravuga ariko mana bana ba bigitane mwihangane mubaye impfubyi ariko mubitewe imirimo yaberegira gute imbere y'Imana ikagira gute unama dusenga Imana ubitekerezeho imirimo uri gukora urejejwe iyo ukora imirimo y'Imana utejejwe ubumeze nk'umugeni nk'umukobwa uri kugura amajambere ntafi yanze afite iyo ukora imirimo y'Imana ukora ibyaha ubumeze nk'umukobwa uri kugura amajambere atagira fiance ariko iyo ukijijwe wejejwe warangiza ugakorera Imana ubumeze nk'umukobwa wanditse mfitasiyo witegura ibirori bamwerekanye no mutorero akaba ari kugura ibitwikururwa amajyambere abantu bitegura kuzashingiranwa na Yesu ku munsi w'ibirori mushaka amajyambere ibirori byenda kuba icya kabiri abantu batujuje ibyangombwa byo kuba abageni ba Kristo uyu munsi iyaboneshe bwira Yesu uti ndagukeneye nanjye ndambagiza
umwuka wera gutungira gatoka bwire Yesu ati n'uyu ngu yageze ku gwego go gukizwa n'uyu yageze ku gwego go gukizwa ikimenyetso kirimo ngiye guhamagara abantu bashaka gukizwa Yesu ngo bakize ibyaha narangiza bambika impeta y'amasezerano avugane nabati nayo ndakurambagije ubutaha bazatwerekane hariya duhite tumanukana kuri Yorodani nje nawe tubihamisha ikiganza dusezerane by'amategeko umwuka wera ahita kuzaho ibekashi ko nje nawe tubaye inshuti umuntu uri kumva twamusengera muri uyu mugoroba Yesu akamwezaho ibyaha azamura ikiganza tumusengera ndagushimye mwami wanje zamura ikiganza utitaye kubo mwicaranye zamura ikiganza izamurire mwene data zamura ubihorere tukishinga bo mwicaranye imana ikwihera umugisha zamura nawe imana ikwihera umugisha nawe zamura ikiganza tugusengere na imana zamura cyane ikiganza hari inyuma nta uzamuye ikiganza nta ushaka kwihana se imana izaguhana nutihana imana izaguhana kubizi ko ibyaha zubikora kwa rubonye umugoroba mwiza umugisha muri iki giterane zamura ikiganza tugusabira imana imbabazi zamura ikiganza tugusengera isengesho risaba imana imbabazi imana iguha umugisha zamura nawe ikiganza abadiyakoni bari kuri protokole mu ndebere zamura ikiganza tugusabira imana imbabazi imana iguha umugisha zamura ikiganza cyane zamurira ikiganza ibyo birara bikunigagura Yesu abikubitire hano agukure muri karande y'iwanyu zamura ikiganza cyane uri kuzamura gatoki kamwe nk'umurasita zamura ikiganza ubwira imana ngo mana nyeza nkurubura nyejeshezo bundera hagurukira huri tugusengere ufite isona byihorere ufite isona bireke mbabazi zirahenze ushobora kutababarirwa muri iki giterane ejo imana ikakwitura ibibi wakoze ugahura na kaga zamukira ahuri tugusengere ahuri hose za haguruka tugusengere haguruka igihe nahereye mvuga ni kera ntago najya iminota nkubwira kandi ngo njye iminota ndi kuguhamagara umuntu wahagurutse ashaka imbabazi z'Imana natera intambwe aze tumusengere ngwino tugusengere nyeza nkurubura mushobora kubona umwana ungana guca aze kwakira imbabazi wewe wicaye aho ukagira ngo ntabifite icyo bisobanura ntabwo iminota amaze ndi kuvuga mvuze ubusa iteraniro ryose muhaguruke nyeza iteraniro ryose muhaguruke nyeza hare bone praya do cantino savviso le boli ya pore nyogesha teri ntabwo uze wakira imbabazi wa mukobwa we wiri imana itazakwitura ibibi wakoze rangondunga wino mada ana ntabwo ngutunga wino wa mugabo egeze umushumba mikrofone fitinde ngwino tugusengere nakubona.